Париж. Alo. Ese bite se mwana? Ese za sene zanjye mwana kuba utazimemeza bite? Sha nawe urandaguriza tu. Ngaho reka ntegereze ubwo uraza kuyanshyiriraho. Aho kumusa. Mvuye mu rugo isuka nayibuze wayinzaniye. Aya masaha urabona yuko ari ayo kuza guhinga. Nari nkiri gushaka isuka. Isuka sinayifashije hariya ku muryango. Ntayo nabonye. Taha rero iyo ntego kuko uyigenda wambaye neza uje guhinga. Genda ujye gufata iyindi mirimo ukora. Urufunguzo ruri hehe? Genda ururebere ko uruhoza ku meza. Ariko ubone ubaye ukoze. Mu rugo ni hafi aha ngaha. Nakongera kubona. Keretse hari wayo umuturanyi. Ntacyo bimpa cyangwa iyanjye uzampamagara. Nzaguhamagara. Gusa ahubwo wayifata mu mutwe. Nayifata. Urayifata mu mutwe. Ndayifata. 0782256080 3. Umenye uzampamagara. Kuko kiri. Aha ntabwo. Wamumbarije. Ni wa mushuti wawe wari uguhamagaye se? Amakuru yawe si ubusanzwe warabuze sinakubona. Erega ni iyi minsi zo urabona ko igihe cy'ibiba n'igihe cyo kubagara, igihe mbega akazi. Ubu usigaye wiga abana. Ego ko iwe njyewe ni uko Imana nsigaye mpinga. Nsigaye mpinga kuko n'ubundi mu mujyi Kigali navuyeyo. Uvuyeyo? Aha ngaha nje nyine nko mu kazi, akazi nako byaje kwanga. Ndavuga ati se ubundi se nzakora iki? Hano muri iki minsi rega umuntu aba agomba gukora, nanjye burega nubwo nsigaye naranavunitse ariko ndimo ndakira buhoro buhoro, ubu reba mbega birimo biraza. Naho ubundi ubu ngubu nyine ejo bundi nari ndi kwa muganga, cyo koza nyine bampaye imiti, ubu birimo biraza. Ariko nanjye ntabwo mba nicaye man, mba ndi mu kazi nubwo navunitse, imvura yaguye mvuye ahandi mu kabande hepfo. Ntarara nanyerera ndabizi. Andi makuru? Byari biri aho nyine hari pe amahoro usanzwe ntariho. Ariko nyine ubona ubigenda ubundi reka nkubwire, ubundi iyo wagize gutya ukabona akantu ukora, ukabona wenda hari impinduka, ubundi ibyo nibyo bya mbere. Ntaribi rwose kuba mbwira se ngo urimo urubaka, uyigeze ya nzu yawe? Sha ndimo ndayubaka, ariko ndabona noneho imva imvura noneho ndabona igiye kuyisenya. Yewe. Irayisenya. Abana b'iki gihe amasaha aya ngaya niyo yo kuza guhinga? Ubu koko ntabwo ubu mpinga jyenyine, ndahinga jyenyine ejo n'ejo bundi. Ugeze se chérie? Urimo uraza? Ngaho tebuka ndi hahandi. Isakaro wenda ryo rirahari. Ariko urabona abafundi bahagaze, abayede nabo bayitahiye kubera iki? Hari haguye imvura irangije. Uyu munsi nabuze ikintu nakora, nabuze n'uko nanatwikira. Ariko mwana, ndabona bizarya. Imana imbabare wenda hakava nk'izuba wenda nk'iry'iminsi 3 namaze kuyisakara, ubu hasigaye ndwara no gukinga. Sinabonye amabati se wari uyafite? Vuba turayafite, buri kimwe cyose. Ubwo wowe ubyirukemo utyo. Ndayafite, ahubwo hari ikintu Imana nk'inshuti yanjye buriya ubwo tunahuye ni na saa Mana, ko biba ngombwa yuko burya iyo ubwiye umuntu ikintu umutima uraruhuka. Mushiki wanjye hari Anita, Anita noneho arimo aratunanira nawe, noneho njya kumva nkumva papa arampamagaye buri kanya buri kanya buri kanya, ati ngwino wegere mushiki wawe ubanze uramuhane, nta kintu agikora, aba yumva ashaka kubyuka yogereje urwara, yiyicariye aho ngaho yambariye neza nyine kuri minize, si umuzi se? Umusatsi we uyumva ukoze nta kibazo, ubona akirirwa yegereje akaguru kandi nta no guteka, nta no gukubura, nta no gufura, nta n'iki. Si ibyo mbwira ni uko Aratunaniye Imana, nimba hari agasore gasigaye karamutesheje umutwe, reka reka karamujyanye mu by'inkundo. Uriya mwana se ko yari ameze neza akiri mutoya, byaje guhinduka ute? Yari ameze neza, ariko nanjye nabonaga ko mfite mushiki wanjye ku buryo nagira n'ishyaka ryo kuvuga ati namukorera ikintu wenda runaka, bikaba ngombwa ko wenda nanamutembereza nyine nk'abandi. Si ujya ubona abandi bana se bari kumwe na basaza babo batembereye nyine, ariko we nyine kubera yazanye ibyo bintu, ariko ndashaka kuneka neza niba haba hari umusore baba ari inshuti wenda yaramujyanye muri bya bindi by'inkundo y'iki gihe. Uriya se ko amaze kuba inkumi ubundi wamuretse? Sigaho mwana, buriya reka mubwire, buriya aba yaragiye kubijyamo atari ibya none, ahubwo yarabigiyemo kera, ahubwo atangiye no kubyerekana yumva yena yumva yakwibohora. Niko nabikubwiraga, none se mwamukuye mu ishuri hajya ntago cyangwa niwe wivanye mu ishuri? Reka reka, yaraje atubwira yuko ngo bamwirukaniye ngo amafaranga ngo y'igihembwe, noneho mere arareba sise uwo mwana rero, umugabo abwira nyine papa we ati iso amuzajyane ku kigo abanze rebe by'ibyo bintu. Noneho pera agiyeyo aho ugasanga umusisita ntiyize mwana. Asa ntiyagiyeyo uwo munsi. Noneho ubwo birangije rero pera aravuga ati rero ndabona unaniye n'ubundi nayo natanze bigaragara yuko utiga, ahubwo wowe uzaze n'ubundi mu rugo umfashe n'imirimo yo guhinga, dore mpinga njyenyine. Ariko ntabyo yikoza, ntabyo ashaka kukwikoza. Mwana rero reka nkubwire, tuzasubira, urabona ntanjye nari ngiye hariya mu mujyi, kandi amasaha arimo aragenda, musezere. Ubundi na nomero yanjye si uyifite se? Wanampamagara tugakomeza tugakira ibintu ntari Iyo nari mfite, hano muri telefone, nimba ariyo, nimba ikibaho. Iherwa na 24 se si uyifite? Oya. Koko ndibutse naribeshye, ahubwo njyana yifashe nawe ngera uyime nta kibazo, n'ubundi nituramuka duhuye n'ubundi ndaguhamagara cyangwa se tukanahura, ubwo ni uko nta kundi, ariko yimenye ndaguhamagara. Oya ntareba Imana. Naho ubundi sawa sawa sawa. Sawa rero kanyaruka tuzasubira. Nanjye reka ngereyo piyo ngiyo ndebe ukuntu bimeze, ndebe icyo nakora, nimba nanashyiraho n'amakoma, niba nashyiraho n'ibirere, ariko ndebe ko wowe gira vuba ntarebe na gusa ndabona uyu munsi n'akazuba kavuye. Sawa sawa urakoze. Sawa sawa papa. Chere, uri hehe se? Uri hehe ko nakubuze? Nahageze. Sawa ngaho tebuka. Ariko se ko nari kumubonera? Chere, uri hehe se? se twicara turinganiye. Oya, bisha mu maguru yawe. Numva urukundo rwishe mbega ntabwo nsinzira, ndara nkorota kuko nabonye ufite papa wawe ukaze. Ubundi naje kukureba mu rugo musangayo mpita nisubirayo nanga kwirirwa nguhamagara. N'ubu ngubu mba nibutse kugira ngo wenda mbone ko navuga umwanya. Ni byiza ko mba numva nkubuze, sinzi ukuntu naba ameze, mba numva ngukumbuye cyane. Duherukana cyagiye nkubwira iby'ubwubatsi. Ese wigeze ese none warayishoje? Narasakaye Imana. Kuraje. Narasakaye kabisa. Nyine ewana cyokoza namwe ntago natinda kubashimira byataye, nawe mwaranyeretse ko muri inshuti nyine. Erega man ntago nagomba kukubanira nabi kuko turi inshuti cyane rwose. Oya nanjye bureka mubwire. Buriya nanjye hari ukuntu njya nk'ahantu nareba nk'umuntu afite nyine nk'ikibazo nkumva ntagikemura usibye nyine bya bintu ko nyine agakofi kaba kakiri gatoya. Ariko mwarakoze kabisa, Imana izajya ibaha umugisha. Nyine gusa hari ushize twagiye tutaganiriye kubera nari ndi kwihuta nawe warabibona. Narabibonaga pe. None se wa mushiki wawe amakuru ye? Sha sister aho ameze neza. Ariko sha ndabona hari ukuntu nabonye yajagayo no muri ino minsi. Nanjye ubwanjye ejo none hari ukuntu ejo namubwiye ati ariko ko mbona urangaye bimeze bite? Uzi ukuntu yankabukanye. None se yamwe ngo cyane ngo ndakwiyamye ngo iki niki. Ati kandi sha wowe urukundo urimo we muri iyi minsi. Ariko ka gasore naje kukamenya. Naje kukamenya. Ahubwo kari agasore hari ikintu ushaka kuzagakorera mwana. Sinzi niba pe uri inshuti yanjye ngiye kubikubwira nyine nk'umuntu w'iniga. Cyangwa ni wa musore muturanye sha wa wundi. Yego mani ni wa mushinzi. Sha yamujyaye mu rukundo none yataye kontroli. Sinzi n'ahantu tuzanamugaruriza. Kumukinga mani. Oya ngiye ntabwo namuvaho gutyo. Nibura ndashaka kuzabanza areba nk'abajama nibura nka batatu bafite imbaraga. Ngiye icyo bazashaka cyose nzakiba, ariko ndashaka yuko uriya mutipe ntabwo yashakana na mushiki wanjye. None natangiye kumwizamo ibintu by'inkundo zo gushakana ngo urabona ngo mbaye ngo mama w'abana cyangwa se nanjye nkaba papa w'abana, ntabwo ngiye biriya bintu mbishaka. Ndashaka ko uriya mutipe nzamufata bamutwara gutya apfutse umutwe, bamujyana pfiyo mu kabande, bamujyana icyo nzashyiraho icyo ari cyose icyo bazakenera nzagishyiraho. Mutipe ntuzamukubite mane. Mane ngiye biriya ntabwo umva manze mubwire mushiki wanjye. Urumva mushiki wanjye njye twaravukanye ndamuzi neza, ntiyigeze asuzugura mu rugo, ntiyigeze ansuzugura. Najyaga mvuga ati wenda ngiye no mu kazi nyine kwa kunine tuba twibyukiye twigendeye, nkasanga yakoropye, yogeje inkweto zanjye, yamfuriye, yatetse, nkaza saa sita nkaza nkarya. Ariko uriya mutipe reka nkubwire yirirwe pfiyo mu ishyamba. Twariganye kuri groupe scolaire hari ahantu kiriya kigo nize wenyine, yararwanaga yakubitaga abanyeshuri. Uriya nta umva mubwire nzamushakira nayo ubwanjye ntabwo yambona ko yavuga ati cya gisaza cy'uriya musheri none nicyo cyangambanye, ndashaka kuzabimukorera atazi n'aho biturutse. We nyine we ndashaka ko azikanga ari nk'abantu n'ubundi bo bakundana wenda cyangwa se bakunda nyine uwo uriya musista, noneho bamukome kandi ntabwo azamenya ko ari njyewe kandi nzabikora. Mwana se mfite mu mufuka akantu se sinajya kuba nkugura agacupa hepfo, reka tugaruke. Noneho wabona biyihoreye uzi ko noneho ko ntaheruka amakuru yawe. Hasi igihe umusheri wanjye igisaza cye ntikigiye kuzanyura ejo bundi cyari kinyiyongoye bibaho se wagira ngo kizamwirongorera. Wasanga ariko afite n'undi muntu buriya uba wagupangiye, ntabwo ari we wenyine. Sinzi nanjye. Mbese ejo bundi twarahuye aranyihanangiriza ngo ntabwo nshaka kuri mushiki we, kandi sha mwana ndamukunda bya hatari. Ese mushiki we ubona abiziho nibura? Ntibajya abimubwira, sinzi. Gusa icyo nzi cyo nanjye arankunda. Rero buriya reka nkubwire, uriya musaza we buriya hari ukundi kuntu wenda ashaka, hari ubundi ashaka kumushyingira, ariko buriya uyu mukobwa niba agukunda nawe umukunda, wifatira ahantu Uko hose. byagenda kose ntiyamumbuza, nakwemera nkanapfa ko sinamureka, sinamureka kabisa. Nanjye ndumva ako kantu ahubwo sinzi uriya muhungu rero, uriya musaza buriya hari ikindi kintu, hari uwundi muntu wamuguteye. Ntabwo ari ashobora kuba wenda ari nk'umuntu, si nanjye byaranyobeye nk'uko namumbuza. Oya, uzamwihorere, uzamwihorere wowe. Dukundana ntabwo ukundira twabikora. Umukobwa wawe Ntabwo namureka kabisa. None se ahandi ho? Cyane ubundi ndaho kabisa. Nziza twari mukumburanye. Ariko se mwana, uzi ko nayo maze n'iminsi nakubona. None se impamvu wambuze ni kwa kundi mba nibereye mu biraka, ngenda hirya no hino, ni bwa buzima. Nuko ariko isi se kaho tujyanye ariho tujya. Uzashake umwanya. Ubuzima ni ubu. Uzashake umwanya unsure, uzampamagare. Nzagusura mwana. Ndumva. Nzagusura wenda n'ibinacamo nzakubwira ati. Oya, nta kibazo, ndahari. Ariko nzamurongora, nzamuruga. Oya we, nanjye ndi nkuri inyuma mwana. Nashaka. Nkuri inyuma. Icyo nzi cyo nzamurongora. Ese umaze iminsi uri mu biki? Ko mbona noneho umaze iminsi y'akazi ibintu urimo ni ibiki byo muri iyi minsi uzana ibintu by'ubucucu narawe se no mu rugo ngasanga hameze hasa sigaye uri mu biki? Maze iminsi numva ngo ibintu by'inkundo na ndugayo ntabwo ugiye biriya bintu mbishaka. Urazana uriya mujama ugira ngo twe twanamwemera, urasa afite iki yaduha iki se? Ko ndeba se ndeba nabi barakubeshyera ra? Barakubeshyera. Ninde? Ndugayo ntabwo mukundana, barakubeshyera. Ushaka kumenya iki se? Njyewe mbwira niba bakubeshyera, kuko n'ubundi dosigaye mbona reka reka nta kintu ushoboye no kwikorera no kwitekera ubwawe, dore byarakunaniye. Barakubeshyera. Ndamukunda. None ko bitazakunda? Ego. Ngo iki? Ntabwo bizakunda. Mare rega njyewe mfite Ushingiye kuki? Rega twe nitwe tuguhitira mu buzima bwawe uzagira ejo hazaza, ni twebwe tugomba kuguhitiramo nka basaza bawe ndetse cyangwa se n'ababyeyi bawe. Wowe se wihitiramo ko uzaba? Ntuzamitiremo. Uko nazaguhitiramo umugore uzashaka, nanjye ntuzamitiremo uwo nzabana nawe. Ubu se bagukingiranye ari uko wari uhari? Ubu bagiye mu mihana hepfo iyo ngiyo hose, reka reka sinakubwira. Ngo amusege mujye pfe mu mashyamba da, ngo gukundanirayo niko bigenda. Reka. Uzi ikintu usigaye ubura kumukorera? Ndashaka ko nzamushakira icyo nzakora icyo ari cyo cyose. Uriya muja muzamubura bro, uzajya kumva wumve yenda yapfuye cyangwa se wumve nk'imodoka yamugonze. Uzabigenza se gute? Umva, reka nkubwire n'undi munsi nongera kumva uvuze izina rye gutya. Umva, itonde, itonde. Ubundi papa yagiye hehe kwanza? Manza nawe mubwire. Umva, ndavuze ngo muri mu biki mwabana? Muze uyu mukobwa arananije. Arananije njyewe pe. Ibi nibyo biba byararamamukije hano. Imirimo hari imirimo. Yirirwe pe mu mashyamba ngari mu nkundo na ndugayo, reka reka sinakubwira. Nta teretanira abandi bantu bareba. Dore yabaye igishozi. Araje asanga yicariye hano aza anonganya nkubita. Dondebe. Muzongeye kuyirwana ahubwo ntimujye muzinduka mujye guhinga. Guhinga se ngwana yahinga. Je koma nigire pe ngo mu mujyi kwihigira ko nzaba. Niba none uyu nguyu azakora iki? Yasigaye nko mu rugo agomba ubundi gukora. Ubu se sinsanze ikibazo. Ubu wamukingiranye yagiye he? Ngakingura ture. Mwabisanze mukingura. Nagiye kwa papa mu murimo. Ngo nzane ibyo guteka. Ntabwo nshaka. Ubwo iyo nkweto ivuye mu murimo. Mvuye mu murimo. Gusa unusa nkanjye. Ako gwagiye ureka ibintu nk'ibyo ngibyo. Aya muhande sinyabashakamo. Papa we mushyigikira. Umushyigikira nguwe. Sinyabashakamo. Uzi ikintu gisigaye. Gakuna wamubonye? Niko mba numva nawe reka nkubwire. Umva sister, reka nkwihorere. Ushaka n'umusore w'umukene ndamuzi. Umukire we ko ari umukene. Ni umukene. Ni umukene uriya mugabo ntabwo kari agasore ntabwo kwakenda. Ako higireyo kandi wenda wese nimugende. Ndabiyamye mwabana. Ahasigaye umusheri wanjye igisaza cye ntikigiye kuzayura. John keke inyuma. Wagira ngo kizamwirongera. Wasanga ariko afite n'undi muntu buriya uba wagupangiye ntabwo ari wenyine. Sinzi nanjye. Ese ejo bundi twarahuye aranyihanangira.